Yakuzwe turi kuwa gatanu tariki ya kane y'ukwezi kwa munani 2023 turahimbaza mutagatifu Yohani Maria Vianney abitwa iryo zina mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turasanga mu gitabo cy'Abalevi umutwe 23 murongo wa mbere, murongo wa kane kugeza ku 11, murongo wa 15 kugeza ku 16, murongo wa 27 n'umurongo wa 34b kugeza kuri 37. Muri iyo minsi Uhoraho abwira Musa ati, iminsi mikuru y'Uhoraho ni iyi ikurikira, kuko kuri iyo minsi yateganijwe kandi niho muzajya muhamagaza amakoraniro matagatifu, mukabwibwi ku munsi wa 14 w'ukwezi kwa mbere ni Pasika y'Uhoraho. Ku munsi wa 15 uko kwezi hatangira iminsi mikuru y'imigati idasembuye yagenewe Uhoraho. Muzamara iminsi 7 murya imigati idasembuye. Ku munsi wa mbere muzahamagaza ikoraniro ritagatifu kandi mwe kugira umurimo unaniza mukora. Buri munsi muri iyo 7 muzatura Uhoraho igitambo cy'ibiribwa bikongejwe burundu. Ku munsi wa 7 niho muzahamagaza ikoraniro ritagatifu kandi mwe kugira umurimo mukora unaniza. Bavandimwe, biratangaje kandi birashimishije ukuntu Uhoraho agera mu tuntu duto twa buri munsi tw'ubuzima bwa muntu kugeza no ku minsi mikuru. Hari igihe abantu basuzugura ibintu, ugasanga umuntu agiye mu bukwe yambaye nabi, undi muntu agiye gushyingura yakubisemo, undi nuvuga ngo Yesu yazanye ijambo ry'Imana muri iyi si kugira ngo umuntu abone urumuri rw'ibimubaho byose. Ariko no kuva mu isezerano rya kera turimo turabona ko Uhoraho aha umuryango wayo amabwiriza y'ubuzima bwa buri munsi, dore iminsi mikuru, dore uko uzitwara kuri uyu munsi runaka. Hari igihe abantu babaho amatariki yose asa, ugasanga kuwa mbere kugeza ku cyumweru wawe birasa, ntugire igihe uhagarika. Ariko turabona ko Nyagasani avuga ati, hari umunsi uyu n'uyu ntimuzakora umurimo unaniza. Bavandimwe, ni uko Imana yacu iratangaje. Imana yacu iratangaje kuko byose yarabivuze. Niwanga kumva ntuzayirenganye, uzabura igipfamatwi koko, ariko ni ukuri utazashaka gukira ntazarenganya Imana, kuko Imana ntacyo itakoze. Uhoraho abwira Musa ati, dore icyo uzamenyesha Abayisiraheli, nimumara kugera mu gihugu nabahaye maze mukeza imyaka, muzazanire umuherezabitambo umuba w'amahundo ya mbere y'umusaruro wanyu. Ahangaha rero bavandimwe, ngira ngo benshi turahatsindirwa ku musaruro wa mbere. Banzuhe Uhoraho umusaruro ushimishije, banzuhe Uhoraho ituro. Ariko se ku mushahara wawe wa mbere wahawe Yesu ituro ryo kumushimira, ku myaka se wejeje wajyanye ituro urishyira umuherezabitambo? Bavandimwe, twisubireho tumenye ko Imana yabivuze ngo nusarura amahundo ya mbere y'umusaruro yawe uzayajyane uhereze umuherezabitambo. Ku munsi ukurikira sabato umuherezabitambo azaturira ububa imbere y'Uhoraho kugira ngo muwushimirwe. Kuva ku munsi ukurikira isabato mbere, kuva ku munsi muzamwatuye Uhoraho umuba w'amahundo ya mbere, muzatangire kubara ibyumweru 7 byuzuye. Nimugeza ku isabato ya 7 mubara, umunsi uzakurikiraho uzaba ari uwa 35.
umunsi wa 10 w'uko kwezi wa kwa 7 mu munsi mukuru w'imbabazi muzahamagaza ikoraniro ritagatifu mwirinde kurya kane muture uhora igitambo kibiribwa bikongoke y'uhoraho urundo imana yashyizeho umunsi w'imbabazi ese mu buzima bwawe bwite habamo umunsi w'imbabazi cyangwa washyizeho ubuzima bwawe uti ngiye ibintu by'imbabazi nabivuyemo ari umuntu uherutse guhura yari yarahemukiwe n'undi muntu tuziranye arambwira ati ngiyewe nibura naragikemuye nise byagenze bite aturiya muntu burya naramusibye gusiba umuntu no kubabarira biratandukanye imbabazi ntago zijya zisiba umuntu ahubwo ziduha imbaraga zo kumwakira uko ari rero nawe shyira imbabazi mu buzima bwawe ku munsi wa mbere ntimuzagire umurimo unaniza mukora ahubwo muzahamagaza ikoraniro ritagatifu icyo cyumweru cyose muzakimara muturuhoraho buri munsi igitambo cy'ibiribwa bikongejwe urundu ku munsi wa munani muzahamagaza ikoraniro ritagatifu maze nanone muturuhoraho igitambo cy'ibiribwa bikongokeye uhoraho burundu kuri uwo munsi niho muzasoza ibirori muzagire rero umurimo unaniza mukora iyo niyo minsi mikuru uhoraho y'uhoraho kuri iyo minsi niho muzahamagaza ikoraniro ritagatifu maze mugatura uhoraho ibi bikurikira igitambo cy'ibiribwa bikongokeye uhoraho burundu igitambo gitwikwa cyangwa ibitambo biseswa mukurikije imihango ya buri munsi bavandimwe uhoraho natwe ahora duhamagara ngoro ye ntagatifu kugira ngo tujye kumusingiza hari iminsi yategetswe na kiliziya yo gusengera hamwe ariko usanga abantu barayigize iminsi mikuru yo kurya gusa no kunywa ariko si mu Kristo uzatangira kurya no kunywa ingoma y'Imana ntabwo ari iy'ibiryo gusa ahubwo ni iyo kumenya urukundo rw'Imana maze ukarwakira mu buzima bwawe rero tujye tumenya ko ayo makoraniro matagatifu adufasha kwitagatifuza turazirikana Zaburi ya 80 nimuvugirize Uhoraho impundu we mbaraga zacu koko icyubahiro ni iki ivanjiri ntagatifu turayisanga kwa Matayo umutwe wa 13 umurongo wa 54 kugeza kuri 58 muri icyo gihe Yesu ajya mu karere k'iwabo ahigishiriza abantu mu isengero ryabo bituma batangara bavuga bati ubu buhanga n'ububasha bwinshi abikomora he uriya si umwana wa mubaji nyina niyitwa Mariya abavandimwe be si Yakobo Yozefu Simoni na Yuda bashiki be bose rero duturanye none se biriya abikomora he bavandimwe natwe hari igihe duhinyura duhereye ku bintu tuzi duhereye ku bantu twiganye duhereye ku bantu tubana rimwe na rimwe Imana ikabanyuraho ariko tukabahinyura turwaye ikintu cyitwa ihinyo hari n'igihe abantu bajya gusenga ngiyeze kumbaho abantu baza kunsangira ati ngewe yo ngiye mu misa nkasanga ari kana ko yisomye nsubirayo mbega ibyago bikomeye bavandimwe hari ububasha Imana yahaye abantu inabuha n'abanyantege nke Yesu yaje mu isi kandi n'uyu munsi yigaragariza mu baciye bugufi abo duhinyura wenda ntibazanyuramo ngo akugereho mureke rero twe guhinyura ububasha bwe kandi tube maso kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi inkuru nziza itazaducaho kubera ko twanze kumva duhinyura b'Imana yanyuzemo Yesu rero yabateye imbogamizi niko kubabwira ati koko nta handi umuhanuzi asuzugurizwa keretse mu gihugu cye no muri bene wabo nuko aho ntiyakorera ibitangaza byinshi abitewe no kutemera kwabo iyo tutemeye Yesu abura uko adukiza bavandimwe nidusenga hari abazaduhinyura
hari abantu bajya babona abantu bisengera baciye bugufi cyangwa se bamaze inkuru nziza uriya se yabyize hehe ariko Imana ijya ibasha no kuvugira mu batarize ibintu bikomeye kuko ngo ubuhanga bw'isi n'ubusazi mu maso y'Imana n'ubusazi bw'Imana rimwe na rimwe bubera amayobera abiyisi mureke rero twubahe umuntu wese Imana ishobora kuvugiramo buriya nta n'umuntu dukwiye gusuzugura ariko tunamenye ko Imana ifite ubwigenge bwo gukoresha uwishaka Yesu Kristo yahinyuwe nabe abigisha amategeko abafarizayi abantu bari barize barasobanukiwe maze abanyamahanga baramwakira nawe byashoboka ko utaramenya Yesu uyu munsi ni wumva ijwi rye nunangira umutima wawe akumurikire kandi umugisha we ubuhoreho urakabaho mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina